Bosco. Nageze i Kigali 2008, tangirana muri iyi koperative, ariko hagati aho tugira ubuyobozi bubi, haza kuboneka abayobozi badufitiye akamaro, baravuga bati: "Uyu musanzu dutanga nta kintu wazatugezaho. Ikigo bita BDF cyishingira amakoperative, reka natwe tukigane nk'abajene, kuko ari ikigo giteza imbere abajene." BDF niyo yabashije kutwegera nk'urubyiruko, iratuganiriza, yumva imikorere yacu, uko dukora, turayisobanurira, ibintu bidusaba ko twazategura umushinga tukayegera ikabasha kudufasha. Urwego tugezeho, dufite moto zigera mu 8 mu muhanda. Izo moto zitwarwa n'abantu bari abanyamuryango bacu. Tugezeho kuri banki dushobora kuba dufite arenga miliyoni 8. Fondasiyo ya mbere twayikuye kuri BDF, kuko nta bundi buryo bundi twabaga dufite bwo kwishingirwa, nta mutungo utimukanwa twari dufite. Ese niyo yabashije kutwishingira kugira ngo tubashe kugera kuri ibyo byose. Kugeza n'ubu ngubu n'ibyo dufite na banki kuba zitugirira icyizere ni ukubera BDF.